Reka mbifurize amahoro y'Imana mwese abadukurikiye, ikaze mu mwanya w'amakuru agezweho, aho nkugezaho gahunda y'igikorwa cyo kwemeza imyirondoro no gufotorwa mu guhabwa indangamuntu koranabuhanga mu turere tugize Umujyi wa Kigali. Iyi gahunda izahera tariki ya 24 Gashyantare 2026 igeze ku ya 1 Werurwe 2026. Ni gahunda kandi izajya iba mu masaha yo kuva saa 2 za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba, aho serivisi izajya itangwa iminsi yose usibye ku wa mbere. Reka rero turebe mu Karere ka Nyarugenge umurenge ugezweho. Umurenge ugezweho ni Nyamirambo. Iki gikorwa kizabera kuri site zikurikira: mu Kagari ka Kivugiza ni ku rusengero rwa Betelehemu, mu Kagari ka Gasharu ni ku rusengero rwa Jericho, mu Kagari ka Mumena ni ku kigo cy'amashuri cya ERP Nyamirambo na EPSK. Naho twagiye no mu Karere ka Kicukiro, dufite Umurenge wa Kanombe. Umurenge wa Kanombe, iki gikorwa kizabera kuri site zikurikira: ku biro by'Umurenge wa Kanombe, ku Kagari ka Kabeza, ku Kagari ka Karama, ku Kagari ka Busanza. Dufite kandi n'Umurenge wa Gahanga muri Kicukiro, aho iki gikorwa kizabera kuri izi site zikurikira: ku biro by'Umurenge wa Gahanga, ku Kagari ka Kagasa, ku Kagari ka Karembure, ku Kagari ka Nunga, kuri site ya Joy Centre. Reka tugere mu Karere ka Gasabo, aho iki gikorwa kizaba gikomereza mu Murenge wa Jabana kuri site zikurikira: hari ku biro by'Umurenge wa Jabana, ku Kagari ka Bweramvura no ku Kagari ka Nyarubuye. Ku bindi bisobanuro wahamagara 3500 cyangwa ugasura ibiro by'akagari ubarizwamo kugira ngo ubone ibisobanuro birambuye. Indi nkuru nziza ngufitiye rero ni uko ku bakorera mu Mujyi wa Kigali rwagati, site ya Imbuga City Walk izakomeza gukora kugeza tariki ya 1 Werurwe 2026. Niba rero ubarizwa mu mirenge yavuzwe mu turere dutandukanye, igihe kirageze ngo ugane imwe muri site zagiye zivugwa bitewe n'umurenge uherereyemo, kugira ngo wemeze imyirondoro ndetse unafotorwe mu gikorwa cyo kuzahabwa indangamuntu koranabuhanga. Reka kandi nkubwire ngo wowe udukurikira umunsi ku wundi cyangwa se udukurikiye aribwo bwa mbere, niba utarakora subscribe niwo mwanya kugira ngo uyikore, ndetse ukore like, share na comment, kugira ngo ibiganiro ndetse n'amakuru tubategurira bijye bibageraho gatanu kuri gatanu. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ciao ciao.